azanye umugore afite imyaka 19. 19. Ubundi cya mbere ni ukuvuga ati uri kumwe n'umuryango muricaye n'umwana wawe. Urumva na madamu mugasenga mwangiza ikimenyetso cy'umusaraba Imana mama yishimiye mukahita mumena umucanga. Urumva mugashira Imana kumena umucanga no kugira ute. Nyine mukahita mugwa ponje. Mukahita mwiryamira nyine mwe mu buse kinga bishye bibuka ikimenyetso cy'umusaraba. Kandi uri ikimenyetso cy'umusaraba turi bikinga. Ndakibuka wa. Nyine gikore ture. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ubusuzi ndakuramutsa Mariya. Ndayizi. Uyivuga tu. Ngo ndakuramutsa Mariya Ujine mwana n'Imana waramuje abagore bose umugisha neza umwana wabyasengizwa. Mariya mutagatifu mbyeyi w'Imana urajye dusabira turaranye byakora igihe tuzapfira. Amina. Imana ndacyayibuka. Reka aba bana dore bari gusarajya mu bishego mwaje mukakira mukaba abakozi b'Imana. Umugore cyakwe ntago ari cyane mugo. Yo nta nubwo nayiyumvishe munayikoresheje nk'ibyumweru nka bitatu. Kuko yo ntago yanjyagamo cyane. Umugo narayinywaga nkahita numva ameze nabi mu nda. Nkahita njya ku ruhande nkahita ngarura nkumva ameze nabi. Ntago yigeze injyamo. Umugo kuko nicyo kintu nageragaho nicara nk'uko nayibuze kandi nkatangira gutitira. Numva hamwe wicara kukareba tu ukareba muri ghetto kuba ghetto yawe yari ipapye neza. Mani gangster noneho ukajya wicara ugasanga na njari n'imwe aho ngaho ukareba icyangwa ukavuga ati byose naragutuje nta kintu na kimwe. Ari ubuzima ubamo n'ubundi ukavuga ati ubu uyu mwanda ndawuretse ubu ndakatiye. Ariko waba ukikaraga street gatoya ukibona make kaburongeye ukaba iyo wawunyweye uba wumva n'ibindi bizagaruka. Icyo kibi cyawe ibindi byo ukoresheje igihe kingana byarabikoresheje n'amezi atanu. Ese abari ibinini bino byo kunywa biba bimeze bite? N'ubu nini bwabo ndi barambika n'ibinini nyine biba bisanzwe bya bindi baba basaza ariko bitera swing. Wapi barabifata ni ukugifata ukakira ukagishyira ku rurimi ukarambika. None uko urambika ukagishyira ku rurimi gusa none uko akunda uba wumva amacangwe mbese ubunyunyuzi amacangwe kura ya amacangwe agenda amanuka niko swing zigenda zipanda. Guhera kuri uyu nguyu papa cyangwa sohoka urumva guhera kuri uriya wundi ngo ni Jane niba ari Gino niyo Bosco ndamwemera respect bya tari aririmba n'ibintu kabisa natekereje pana abantu bamara kunywa bya baba bamara kunywa bya baba bakagenda bakandika ibintu byose babonye hano handitse urabona. Iyi ni fire, iyi ni king, cool, Kigali turimo ni umuriro, suribona. Yeah, ni App Rwanda Radio TV, nk'uko bisanzwe nyine, buri munsi tugenda tubana mu biganiro, tubategurira, turagusuhuza aho uri hose, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali. Tujya tubazenira abantu bagiye batandukanye. Uyu munsi turi kumwe n'umwe mu ba stari bazwi cyane mu Biryogo NYC Inyamirambo NYC bamwita King Cool. King Cool karibu fresh kabisa cyane amakuru musaza byiza cyane kabisa twari tura ibya bindi ni ibisanzwe. Fresh tu turashimira nyagasani. Kuba tazi King Cool tangira wibwira abantu mana. Wowe ntari mike ndayifata. Okay, nacyo bitwaje. Banyita King Cool aka official igihe cyarababwiye ni nkuta zizababwira kuri wa manda w'umukara 666 uzayisanga NY mwicura burindi tubimisha kugeza tondo hose nago twe turyama. We ndabemera mwabisaza mwe.
mwabisaza mwe ewana ku maboko ni tatuwaje eh ya danje kabisa ndabona mu ijosi wambaye ama Jordan matatu ibi ngibi turatandukanye burya nubwo turi kimwe ariko turatandukanye ariko mani king cool njyewe nkozi kuva mu 2015 umeze gutya tu umeze gutya abantu barakubona king cool ufite imyaka ingana njyewe njye ufite imyaka 2026 2026 nkuzi bibi kuva 2015 gutyo ucuruza style hari Nyamirambo wifunza abantu bagutangara byatari nubu ngubu n'abatabizi king cool n'umupapa cyane kabisa tukirya gihe nyine stayiro byari bihora bizi kirya gihe cyari igihe kikiri cyiza cyane ntago ari nk'ubu uko byagiye bihinduka ariko n'ubu ngubu turashima Imana bamwe twaribarutse dufite amapeti iki cya mbere gusa dushimira Imana kinkuru ku myaka ya 2026 ubatse urugo ufite imyaka ingahe ubatse urugo ufite imyaka 20 moya ufite imyaka 10 kubaka urugo wazanye umugore ufite imyaka ingahe wazanye umugore ufite imyaka 19 19 ubwo wabyongoje ufite mana abasore benshi muri iki gihe bati ntagikwe ariko 19 ugahita ufata gahunda uti ngiye ngiye kuzana umugore aba basore b'iki gihe aba ngaba barimba bari bano bu bano na bavubuka n'inkwavu ziri kuva mu bipanga ahubwo nibasubira bajye kurya za kimara ntagikwe aba ngaba baje ejo bundi ndetse aba babonye yihera ha naba na mistari baba bafite aba ngaba nuko zaya bakaririmba ibyo babonye abana nyine bo mu nago na na kimwe bazi sinabo nuko nakubwiye ariko king kudu iruka no guhura mu byo gurambwa uti ngiye nari isi mane utambona gutya nari isi papa twe twari isi nago turi nk'aba bapeti bana bari kuzana ngo bakariyamba ngo igikwe ngo abandi bakaririmba ngo ruze ngo niba ari mane twebwe mapesa ni makaratasi amafaranga ni ibipapo mapesa ni makaratasi twariye twarira kandi nabo turacyarirya ariko nibakavuge ngo nagikwe ese waba uri umugabo ubundi ntuzatege ntuzavuge ngo imbere yanjye ngomba kuba nashaka nka nibaruka byibura sizaba uri umugabo we kuguma kujya mu bishego kwiruka wapi nagera ari domine niho musanga n'ubundi buriya bucama kubera kuryoshya ryoshye cyane bumwe dore bwagiye ba n'ubupede ko bukaza bukarimba ngo street barayezi street bazi iyi bazi iyi baturutse ejo bundi wabo banze kurya za kimari baje street batangiye gusara none kunywa drugs zirabarangije apeti bamwe dore ne koreka reka reka ibyo batubaza twababangirije imihanda turayizi cyane bro wageze mu mihanda ufite imyaka ingahe wageze mu mihanda ufite imyaka ingahe kwinjira muri ghetto street life kujya ku muhanda kwimenyera buri kimwe ufite imyaka ingahe ufite nko mu myaka 17 uko nibwo winjiye ghetto ariko n'ubundi nkaba narakundaga ibintu byo kuririmba bya tara ibyo bintu byangiye kuko natangiye kuririmba ahantu natangiye gukorera kwa Chris Chita avukana na Shani Breeze w'umusani Chris Chita niwe watangiye kujya nkorera Shani Breeze akiri n'umunyeshuri icyo gihe nawe yiga nanjye cika ku mashuri za cyafi hari hose urumva kare twatangiye gukora zamani school wasomye warasoje wapito ntabwo nashoje wagarukiye mu kangahe nagarukiye mwaka ngaye wa segonderi mu kabiri ese man king kuki utarangije secondary school man kuki utayize ngo uyisoze nino yabyumva hari ikintu mbese bavuga nk'ikigare tu ko ngiye nakuze ndi umwana ukunda music kabisa numva aricyo kintu kimbamo numva nkunda ibintu by'ubusa n'ibyatari nirebera indirimbo zabasha kuba abanyamerika nirebera ba Tupac umva injyana nk'iri old school niyo nikundira biba ngombwa ko mvuga ati n'ubundi papi ishuri ndabona rinaniye n'ubundi
angare ca magarike. Uvuye mu ishuri mu wa kabiri wubatse urugo ufite imyaka 19 uzanye umugore ufite imyaka 19 ubwo papa yakubwiraga ngo iki umubyeyi yakubwiraga ngo iki oya so nje icyo gihe icyo gihe nahise njya mu byo gucuruza style urumva deja nene natandukanye n'umuryango gucuruza cyangwa hitafata ghetto yanjye nakuvuga ati ababyeyi icyo gihe nana twari guhurira mvuga ati ngo iki ani kintu bari kumbaza ntago bibaho igishoro se kikavaye igishoro nyine nari narakihirinze ubyumva ukihiringa igishoro gute mani cyangwa ari minerivane nenge ibishoro nkuko namwe mwihiringa amafaranga reka none se uburyo mwe mama yashaka nubize ngo gutegita ntago buraho uyabonera eh nkubo hari secondaire wibonera igishoro ucika mu rugo ujya muri ghetto imyaka 17 igishoro cyavuye muzaza ariko icyiza ntago nigeze ngiyewe mu kuva mu rugo genda ngo hite mba ngo nangare benga babandi bahita batumbagira ukabura wo ugahita usara wapi navuyeho mu kabisa mvuga niyemeje guhiga itana nafatisha nkorana nabo bitaga ba kipeti wambikaga basani na weza nyabugogo batwita Air Force number 1 urumva nkorana nabo turacuruza ibyangu kabisa twambika abastari bacu murugo ni Kimironko uva Kimironko gutyo uzi Nyamirambo za Kamayironko wapi ho mu bundi babaga mu muhima tu biza kurangira bagiye Kamayironko ubuse papa ntabwo kubwira ati kinkuru bite wapi na papa mwana papa wanjye njye bameze nk'aho na mufite papa sambaza ikiyaza mbwire iki hapi nawe ubwiwe ari unyene mana vyewe byatu byorere ni ba babyeyi bagenda bakibagirwa we kugeza n'iyi myaka urumva we muheruka ndi umwana ufite nk'umwaka ahubwo umwaka umwe nta nubwo muganira kuri telefone bite muhungu wanjye amakuru papa reka vie ni ipyisi ariko umuhungu we ni intare nkora ibintu by'intare ariko we ni ipyisi kuko ipyisi irashikuza ariko intare ntabwo ishikuza kabisa ufite indirimbo zingahe indirimbo ni nyinshi kabisa hari igihe nigeze nshyika hano mu Biryogo mbaza King Cool amakuru yiwe bite abahehe numvishe amakuru ko bageze bagufunga bafunga mbese hari abantu badafungwa nawe bagufunga Justin bari baragufunze ntabwo mbikubajije kumenya icyari cyabaye ibyo byagenze ibintu biba n'ibyishangaye nta mu Biryogo urumva ni byinshi cyane hari ibyo ujya gushiduka nyine ba bana b'ibigeragezo baba bajyanye ashidukaje muri za vigo za zindi zaba z'umukara akaba araje gutunza urutoki ngo nuriye nta kintu wakoze ukabona baraje pa twakomeje imbere cyane se tugende byanabaye nanjye mbizi nakubwira nuko nyine bita biba hari interview kubona watanze uri kubuta ngiye ngo nariye hariho title ngo King Cool ngo ariye ngo ibiro birindwi bya heroine ngo ariye ngo ibintu byinshi cyane King Cool amakuru ahubwo uri ya mopeti niba ari n'umunyamakuru ya ni umusazi mbese arafata nariye ibiro birindwi bya lare by'amafaranga by'umufungo we noneho yahise agenda kugira ngo abone za views bike ahita akubitaho ngo ibiro ngo birindwi bya heroyine ubwo we wabinywa nkuzwe mu kisi ubundi ubwo ngubwo ibiro birindwi by'amafaranga kinko uyu mufungo narawuriye twarayakandagiye n'amahugu amapesa ni makaratasi kana n'izi nzana ziri kuza bazi inzego twite nta na kimwe bazi
by'abaheza. Ibiro birimo n'amafaranga ari nk'amafaranga ngari. Ni miliyoni 7. Twe twapemeraga ku minzani. Tukiri ba ruda mu mage tuvuga ati winjiye mako. Buriya bwana buza ari ubupeti buza kuvuga ati twinjirira abakoboyi bacu ariko ubu ngubu noneho. Babaye ibishego bimwe utamenye. N'abasane bahe. Ubwo miliyoni 7 urazikoresheje uraziriye zirarangiye kinkuru ubwo ni nk'icyo wariye mu miliyoni 7. Warya iki se nyine? Ibaze nk'abo nyine ufite nk'ibihumbi 100 urugero ukajya muri botiki waryamo iki se? Usibye kugurira abajama abari aho ngaho 100 ubundi wavuga ngo ugiye kubirya ukabirya nyine ukabima ari ukunywa nawe wapi. Sinzi niba ubyibuka ari igihe twigeze duhura ambwira ngo uri kwirukanka ngo ufitanye collabo na Pfla ngo muri iyo minsi ushobora kuba uri muri warinjiye muri kuru ya Pfla biti kera cyane ibyo ni ibya kera aya ntabwo kuru yarayinjiyemo nawe urebye Pfla ameze neza byatari mani ubungubu yihaye umutuzo abona ko ubungubu nawe ni umuntu w'umupapa ubungubu nayo yifitiye abapeti biwe twese dufite uburadiyo mu nzu urumva nawe yariturije ifitiye studio ni ukwicara tu agatunganya imizigo ye ko yaje gusanga none se wakwirukankana n'aba bana abahe bana aba basani bari kuza umuntu ashaka kugenda atarana kamba niyo mpamvu ka Pirapi yavuze ati reka bagare ndekare n'iz'impinja panze tuzihorere zizashaka gushibuka zitarakambakamba zifite urusaku rwa hatari ariko muri rap yo mu Rwanda n'uye musani wemera muri rap yo mu Rwanda n'uye muhanzi wemera umuraperi nemera muri rap yo mu Rwanda nemera Fireman urumva niwe wa mbere urumva nemera Pfly urumva basani nemera nemera nura mujama nawe mushyashya ari kubiza mujama ok nemera na JC urumva abantu nk'abo ganje nibo nemera tu pinguka bati ibi by'imira play yawe bijyane hirya ntabyo uratubeshya nindi guhera kuri ngo papa cyangwa sohoka urumva guhera kuri yawundi ngo ni Jane niba ari Gino sibye akaririmbo kamwe yaririmbye niko nakunze umufungo ariko izindi zose zamenye ko ari mbata ni mambata ariko iriya yo ni sawa urumva hakaza ase ko bavuka ari benshi noneho sinjya menya no kumenya n'abandi bose barimba kimwe bariya bose wapi nago mbemera reka usibye umuntu wenda wunda ahubwo nemera byatari yawe mumi New Bosco ndamwemera respect byatari aririmba n'ibintu kabisa natekereje pana abantu bamara kunywa bya baba bamara kunywa bya baba bakagenda bakandika ibintu byose babonye biba bibageze mu mutwe nese ubwenge bya baba ni ni bya bipapa nyine baba baririmba baba banyweye ibi baba ni biki ni ntamajiga nyine nta ni ganja nibyo baba banyweye bya baba ubwo bakagenda bagasara ariko uriya mwana niyo boss agukubitira ibintu bizima kabisa uriya mwana respect ese king cool hari droga wari wanywa droga nje si pesi nakubeshya nubwo naziretse ariko droga narazinyweye zibaho narazinyweye ziri muri iki gihugu shabro ngubwo koko nakubwira uti yego pe ganja nigeze kuyinywa urumva na mugo nigeze kuyikoresha n'ibinini nigeze kubikoreshaho ibintu nk'ibyo ibyo ngibyo ni ndabikwigishaga mana ni umuhanda ubikwigisha nyine none se
iyo uvuye iwanyu wageze uvuye iwanyu kwa nyoko ugeze mu muhanda ugenda uhura rero n'ibigare bitandukanye haba inshuti nyinshi kuko bavuga ko umugo yica cyane ukaba ufite n'amagara makeya ubwo mugo ntabwo yakuzonzera oya icyo oya nago nibyo nibyo twanyweye kera mba nkubwira mana nkuko mbajije ngo mwumvaga bavuga gatumi ibyo nibyo twanyweye kera bamwe bataranahinduka kandi urumva ni zamani za 2014 uko shize igihe ikoresha igihe kingana iki mugore cyakwe ntabwo ari cyane mugo iyo nta nubwo nayiyumvishe nayikoresheje nk'ibyumweru nka bitatu kuko yo ntabwo yanjyagamo cyane mugo narayinywaga nkahita numva meze nabi mu nda nkahita njya ku ruhande nkahita ngarura nkumva meze nabi ntabwo yigeze injyamo ufite mu myaka cumi n'ingahe ufite muri cumi n'icyenda ibi nibyo wabikoresheje igihe kingana iki ibyo nabikoresheje n'amezi atanu ese aba ari ibinini bino byo kunywa biba bimeze bite n'ubunini bwabo ndi barambika ni ibinini nyine biba bisanzwe bya bindi baho basaza ariko bitera swing wapi barabifata ni ukugifata ukakira ukagishyira ku rurimi ukarambika none uko ukagishyira ku rurimi gusa none uko akunda uba wumva ubunyu amacangwe mbese ubunyunyuzi amacangwe kura ya amacangwe ama agenda amanuka niko swing zigenda zipanda zosakoresheje yakwishe byataruka aho bati iyo irandangije ni yanyesha n'urumogi mwana urumogi kabisa kuko ibyo bindi byose sinigeze nanabikunda cyane nakunze kunywa bya bibaba kandi bibaba urumva twabinyweye none icyo gihe hari ari byaranyweye bwaga bya tari kera amasangireni ubungubu wararuretse kera cyane ikintu wambwira ni biya papa shalom wala yitwa nde umwita shalom ubuze king cool ko uri muto muto ufite nk'ibiro bingana nanjye simbizi ariko njye nikundira irigara ryanjye ese njye ntabwo nkeneye kuzana ya bag wapi nkeneye kuba nimereye uku nguku n'ubundi nta kibi ntwaye mba numva mu bibiri nimereye neza ari amahoro nk'uko wari uvuze ngo urumogi ni droga wakoresheje irakuzonge kugwa nabi wakoresheje urumogi igihe kingana iki urumogi narunyweye nk'imyaka mwine kuko narunyweye guturuka guturuka za 2012 kugera 2015 na kane ko na gatanu ariko biza kumvamo numva ko nakirushaka kabisa nakirushoboye ingera amaraso yanjye meza byatari amaraso yanjye niba mbyutse ukakanga ikintu ubwo kiba kimvuyemo numva umutima wanjye ukizinutswe kandi pe sinkubeshya inyanga nyanze ugura umugi rungana iki mbese nakubwira rungana iki nyine n'ibisanzwe nk'ibyo abandi bakoresha amafaranga ashobora kugutwaraga nk'amafaranga angana iki ntabwo icyo gihe rwahendaga iyo wagezeho batanu ruhagurukira ni ahubwo noneho urubyiruko rwari ruba rugiye kurangira kuko ubu ngubu nibwo urebye ubu nibwo ahubwo rwaba ruhenda ko icyo gihe wasangaga bure zigura nka desa urumva icyo gihe kera cyane ariko bure nka zingahe nka bure nk'eshatu ku munsi ntabwo nazibikundaga cyane n'ubwo gusa njyewe mba gukuramo deko ari ibyo ngibyo ubu ngubu ujya usenga mana ndasenga bya tari niyo ngiye kuryama usengera muri iyi dini idini ryawe ni iri njye ndi umukirisitu muri iyi dini hari aba adeperi hari abakatolike hari ndi umukatolike uheruka kujya mu kiliziya ryari uheruka kujya mu kiliziya ryari usenga mu misa cyakoze hashize nk'ukwezi najyayo oya
sinabeshya hashize nk'amezi angahe ariko ubundi njye nsengera mu rugo ndetse ni ngombwa kujya gusengera mu rusengero reka reka ubundi cya mbere ni ukuvuga ati uri kumwe n'umuryango muricaye n'umwana wawe urumva na madamu mugasenga mwangiza ikimenyetso cy'umusaraba imana mama yishimiye mukahita mumena umucanga urumva nyine mukahita mugwaponje mukahita mwiryamira nyine mwe mwegabishye bibuka ikimenyetso cy'umusaraba ikimenyetso cy'umusaraba turibiki ndakibuka wa nyine gikore turebe ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amen ubusuzi ndakuramutsa mariya ndayizi uyivuga ngo ndakuramutsa mariya ujine mwana n'imana waramuje abagore bose umugisha neza umwana wabyaye asingizwa mariya mutagatifu mbyeyi w'imana urajya udusabira turaranya byakora igihe tuzapfira amina imana ndacyayibuka reka aba bana dore bari gusarajya mu bishego mwaje mukakira ukaba abakozi b'imana muri kugenda hariya ngo muri kumwe n'abademu ngo mwaririmbye ngo muri kurara amabuwate dore aba basa ni benshi bana bana usanga aba bapeti bari kuririmba kubona nk'indirimbo zabo kuki niko zibagirwa z'amafuti indirimbo baririmba ahubwo babaye n'abapede wahawe amasakramentu urakomezwa narakomejwe nakomerejwe ikibeho ikibeho ibyo guhazwa njyewe niyongoje byabaye ubuse penitensi yayo wari wayihabwa cyamusaba babinkoreye kera kabisa nkiri umupeti ubu sinakubwira ngo ndabyibuka ubuse King Cool turi bugufi no gusoza ikiganiro King Cool ubungubu ugira madamu madamu King Cool ubana na madamu wapi ntabwo turi kumwe wigeze mwatandukanye mwaratandukanye ari guhigira ahandi bimeze bite ya hari ibyagiye n'iwabo bitewe n'amajobu yabonye yobu niho yibereye ariko kuri fone turavugana ariko umupeti ni mukuru aba ari kumwe na madamu oya peti we ni kumwe nawe ubona n'umwana we mu rugo ni mukuru shalomu shalomu ni mukuru ubuse umwana wumutoza nk'imico ki wumva yaba iki umwana wanjye ngiye numva n'ikintu mba numva yaba numva njyewe yaba umuganga cyangwa akaba umukinnyi umukinnyi wawe wa basket ariko buri gihe mani nkunda kukubona ufite bandana mu mutwe iyo niyo style yawe uzi no style urabona nyiri umupeti mama wanjye hari ukuntu nakundaga kwa kundi uva ku ishuri ugiye gusubirayo nka saa sita kumwe izuba riba ryavuye ubona uburyo kera batwogoshaga nk'abana umusatsi bakawumaraho hari ukuntu mama yakundaga kuntega akabanda nuku akagafunga kugira izuba ritanyica mu mutwe ningera ku ishuri nkakuremo nkabike muri bag noneho byaturutse aho ngaho nkunda bandana rero na King Cool ukoresheje droge igihe kinini urumogi imyaka ine ibinini mugo man ni uwuhe mustari mu Rwanda ko wakunze no kwa makuru yabo mwaba mwarasangiye nka droge ukaza no kuva muri kuruyibe abasane na droge droge se droge ko mwazisanga nabyo muri kuruvuga ati mwahuriraga mwese mugasangira abandi se mwaba ni nk'abandi mwaba mwarasangiye bariya bazinyweye bose sibye ko hari abazinyweye batubanjije tutarazimwe nka ba pifra icyo gihe bo bazimwe urumva cyabagisa cy'inganzo urumva cyabanegije urumva cyaba white mark bariya ariko muri abastari bose muri inokuru y'amagenge uvuga uti rwose uyu ni inyaryenge ntiwamushobora ni uyu ni inyaryenge ntiwamushobora ukabona arabikwepa kwepye abaye utamenya stil abaye muri iki gihe mu baberetse
no mu wabanye ndabukavuga uti uyu muhanzi ni nyaryenge ibyo ntiwabishobora umuntu wa mbere buryo kapiropi afite ubwenge arumva noneho kongeraho nagisa kinganzuye garageragezaga uko nawe nyine rega mwana bariya bakoboye benshi bafite n'ibisazi mu mutwe ntarese banywa biriya bintu ugira ibisazi bose baba bafite za toroma nyine ntiwamenya ngo navuga uku nguku wabikoresheje ari toroma wari ufite mana nanjye nari nyine none si nanjye nari umusazi mbese urumva nari ifite ubwenge bwo kujya kwiyahuza biriya bintu urumva ari ubwenge abandi bagiye ahantu bagiye kwiyogera ku mapisine bagiye kwiryohereza naho ngo ugiye bamanutse ibishanga ngo ugiye ngo gukoresha ngo staff bikirumva ubwo bwenge se buhuriye ese mwabikoreshaga he muri hehe nko mu bihe ni heshe cyane nahangaha zamani ubu nahangaha se none se ubu nahangaha barabihakoreshaga uko waba uhicaye uko ntabwo ikintu bita ko harya mu guni yo kokayine byose ni bimwe mwaya ntabwo kokayine se reka reka kokayine zinywebwa na bariya hari abakoboyi bo hanze bariya bajya mu bifite amafaranga nk'abariri wayini buzima muri abasani bo mu rwanda byibura ufite amafaranga ni uwubatse kugira ngo inzu ukavuga uti kwera amafaranga ashizeho ni hano byose ni bimwe ibiyobyabwenge ntacyo wavuga ngo cyaragwenze byose ni bimwe kiku ikibazo cya nyuma mu biyobyabwenge wakoresheje igihe kibi wagezemo ukavuga uti iki ni igihe cyanjye kibi ndimo koko imana intabare ni mugo ntibyari mugo kuko nicyo kintu nageragaho nicara nk'uko nayibuze mani nkatangira gutitira numva hamwe wicara ukareba muri geto akuba geto yawe yari ipapye neza mani gangster noneho ukajya wicara ugasanga nanje ari n'imwe aho ngaho ukareba icyangwa ukavuga ati byose naragutuje nta kintu na kimwe ukareba ubuzima ubamo n'ubundi ukavuga ati uyu mwanda ndawuretse ubu ndakatiye ariko waba ukikara agasitiriti gatoya ukibona make kaburongeye iyo wawunyweye uba wumva n'ibindi bizagaruka cyo kibi cyawe iyo wawunyweye uba wumva wibereye fureshe wumva nta kibazo uzagira mu buzima uko nguko izo tatuwaje ziri ku kuboko zisobanura iki zagutwaye amafaranga angahe tatuwaje tuwaje niyo nibuka neza zanwe nko muri atatu n'itanu ibaranga mu byo nibuka muri magana atatu na mirongo itanu atari magana abiri na za bibiri na cumi na kabiri hano handitse urabona iyi ni faya iyi ni kingi kuru kigali turimo ni umuriro turabona ni umuriro noneho aya ni umuriro ni ukwiyarubana amarira turira buri munsi ariko tubona bizarekera urumva hano handitse nobody knows nobody knows nta n'umwe uzi ibyanjye usibye mama wanjye mama wawe ubungubu abahehe wa kimironko murabonana cyane kimwe mu bintu n'umwaka twawurangije turi kumwe kimwe mu bintu bijya bikubabaza mu buzima ni iki kimbabaza gute ikintu kikubabaza ukagitekerezaho mu buzima bugakeka kubabaza ni kimbabaza sinakubwira gute umwikimbabaza ubwuzi ikintu cyambabaza kereka nk'iyo ndwaye urumva cyangwa muri famiye hari ikibazo nta kindi kimbabaza ubu se mama wawe inama guha n'izi ngaho byibazeho nta nk'izo umubyeyi wawe yaguha none se umubyeyi yabura guha imana akubwira iki nk'igihe wari uri mu bihe bya droge mama yaguhaga izihe nama nyine umubyeyi arakubwira akagera akaruha umubyeyi baba baravuze barumiwe nabo nenda kubwira biriya bintu bigira amagini
none se aba bana bari kuzamuka agezeho bakosama sibakoreshwa nabo nabirabyuka reba ibintu birirwa baririmba ubusa bike bana barasaze ariko barebye ubona ari bazima bana bashaka kuba Abanyamerika banayo bamugani ni indoto nko kubaka Espagne muri etaje baka muri Espagne etaje umurongo rero tunasoza Up Rwanda Radio TV ndabakangurira kujya mugikurikirana bagenda babaye bitandukanye murabona uno munsi muri kumwe na King Kuru aka official wo mu Biryogo NY ngo byatangiye na bizi misi sanga hinyige ngisereye bitati nzibirambonye banisanze muri Evayo muri epangu home y'amateka twicara street mu maso kwicumi cumi ngo ni hopeless nacyo nababonyeho sibyo ubugome n'ubugambanyi byari byiza shenebit shuri surwa nka Beethoven ku mazi King Kuru kandahari uzamubona anyway bapepre ba people mubwiriza minja zitahe bafungura ibipangu zigende bazihe kimari murarwana n'iki mwabana mwe ko street twayiharuye muraje mubaye ibisheko none babahinduye amashiti muhindutse amapede aka kanya mwaminja kimari mujye ku wabipango mu nderi turabana ba street alan anyway mujye mubanza mutumenye mwabana wanyuze barabarekuye kimari murazihaze muze muje kubyinira mu kibuga twe twaharuye tugiye ruwa mwarimu hari naje muri kubyina iby'abademe ibyo namenya ye mujye mu bipango manze mwijuti reka tugushimire kwa duha mwanya namwe ndabashimira ndabakunda mwababyeyi imwe bo mu by'Imana fresh kabisa.